kutagaragara mu kibuga kwa Rafael York ndetse na Sahab Hakim Sahab nta cyuho byateye muri iri ekipe kuko niko kubona intsinzi y'abari mu kibuga nk'abatekinisi dufite muri ekipe nasiyonali oya na cyo gihari na cyo gihari dufite abakenyi beshi beza kandi mu byukuri burasaba we yarafite nibibazo nago ari uko batamuhaye call up yanakurikije nsanga arafite ngo twasutwe imvune ubwo rero kandi nabandi bahari babikoze neza cyane kabisa nono turizera ko Nigeria turayica ahubwo mu rugo ejo ndi kwa kabiri ninde uhagarika Osman twasaba gutsinda ekipe ya Libya uri kumva iji Kigali tugatsinda ekipe ya Benin tukahita dusaba imana yirirwa handi gatahahe Kigali ati Benin nanuzi na Libya binganye ubundi yenda iyo Nigeria shaka zadukwe mu kazi ariko ntekereza ko noneho na Nigeria igatsindiza ikipe uko ari ebyiri zombi Benin ndetse na Libya kwaba dukomeje kwaba tugiye mu gikombe cya Afrika twa dusubiye kabisa urumva se inzira iroroshye cyane inzira ndende y'amahirwe tose ni kameze neza cyane afite imibare myiza cyane n'abasore be afite groupe nziza cyane kabisa avuga ko Arista uyu mudage eba nagagira ubwoba afite confidence za tatari ndo wumvisha avuga ku bintu by'imibare y'abanyarwanda ati ngiye ngo ni akifrika abanyamahanga baba batatu ati ibyo bintu bya 10 na bangaye muri gushaka nago mbyumva I don't understand ariko ugasanga mu budage umupira wabo nabo niko byatangiye ukibaza none se ubundi tudakoresha abanyamahanga wowe wakabaye uri hano uri gutosa ikipe nasionale hari abantu bashaka kumva ngo nabazungu ngo kubararenze ngo basi mana agashaka kuza akangiza ibintu byanyu mubirebe gafata abantu bose akabitinjisha imana abanyarwanda dukunda umupira duwe na ministeri na Alphonse Rwanda Premier League ferwa fo byose agashya murati wa mugawe tubabarire neza tufite nziza ariko nizi kwemerera kudukanagira ushatse dukorere 11 wawe wakoresha kuri match ya Nigeria kugira ngo tubashe guhamya birabikura nkota yabikura nkota turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe ni ji nziza ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye ni ji wabona muri supermarket ni ji wabona kuri boutique ikwegereye harimo mango apple ndetse na cocktail ku nisobanuro amakuzo karindwi 8/22/13/044 kwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe mu buryo he ntagereranywa ndabasuhuje yemwe mbaye nikaze nimwe tubana umunsi kuwundi nimwe mukunda mukanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu 3D TV Rwanda yo nitwa Romeo Janvier nongeye kwakira T-Stache umwe mu bahanga mu mikino hano mu gihugu cy'u Rwanda T-Stache umeze fresh meze neza cyane Romeo umeze te ndakomenda amahoro cyane I'm chilling kabisa biragusa kusareza pe meze neza cyane faranga ryara kuyobotse yambwiye ngo ni amavubi abantu bari kuvuga ngo ni amavubi oya ntabwo ari amavubi ahubwo ni Madrid ariko nanone ukahita ubona harimo agahondo k'amavubi ubwo nyine iyo twambaye akantu nk'aka k'umuhondo abantu bahita bibwira ibyo tujemo ubwo tuba dukomeje wa mujyo nyine national amavubi rwinga murabizi ko twakoze ikiganiro nambaye n'amakote ntabwo nimbuga mbere nambaye ikote rumwe sinabeshye umunyarwanda ariko ubyo kinakiriye abantu ejejeje ngatitashe biha bintu ngo byo kuri CDT ni showbiz man menye ahantu ugiye ati biha bintu by'amakote ni kimwe ndabati okay nkuje muri ministeri ndagatora namuga ni ngundi harani muri ministeri none muri showbiz ni eban yavuga ati nzajya na ribi nkora utuntu nyine outfit nyine imeze ukuntu ariko nanone sinibagirwa kajeze naba natiri igihango ngewe imikino yumvuze ati teacher stash mwarimu w'imikino of course that is why I'm saying you see come on yeah niyo mpamvu umusira ngo tumenye ngo tuyinjiremo cyane mu buryo burambuye ariko turaza kuza kwibana cyane ku ekipe y'u Rwanda Amavubi tunibanda kuri Cristiano Ronaldo wamaze ku breaking records igihe cyatandukanye by'umwe ariko bitego 900 ku muntu umwe umusa hagabari ibintu bito cyane Cristiano nasanze yego reka mpere umuvubi ku muso ku gatatu niwe amavubi yashinye na Libya binganya kimwe kuri kimwe prediction zanyu abanyamakuru b'imikino mwumvaga ko bugomba gutsinda ibitego birenze kimwe kubera iki mwumvaga mugomba gutsinda Libya iwayo ibitego birenze kimwe ni Libya twumvaga tugomba kwitsinda ariko nanone hakazamo favorite mu kwa ekipe iri mu rugo ariko uko byari bimeze kose bijyanye na situation y'ekipe ya Libya yari irimo urabizi ko ngo hari ibice bitumvikana practically
na ekipe yari bya nyine yari guhuza cyane ko hari ibice byabyarigabanyije bikanga kwitabira collapse ekipe nationale bazo ngibyo ngibyo urumva ari ekipe ngingushaka kwitifatirana niyo situation irimo wewe bitewe nuko umaze giye witegura ko ekipe yacu nationale yari imaze giye itegura Tosten Frank ngiye ngo twagiye tubahereza myitozo yiwe buri munsi twabanaga na ekipe nationale eba ni ekipe yari imaze giye yarahuje ewan yarahakoze harmonization ibi nari sawa cyane rero twumvaga ko dushobora kugenda mu tatatu tukabona hariya I Tripoli yego naga ariko byagenze twaranganyije ekipe ya DB Stars dufiteho record nziza koko nk'omukino twa tumaze gukina ura mukino twakinaga no waru wacyene nitwaze gukina imikino 8 muri 8 bari batsinze imikino 5 tunganya 2 dutsinda umukino umwe ari ku uyu mukino twatsinze ndawibuka weye baba we muri 2014 amavubi ya Constantine Philippe Constantine toza ari umuhanga cyane yatsinze ibitego 3 ekipe ya Libya kuri kimwe tego bya Dadi Birori ndabivuga cross yakubise ndahinduka Michel bebe bamuhaye cross sa striking umpira ukuridinga unaga muri file byari sawa cyane kabisa Libya icyo gihe twarayitsinze byari byiza cyane kabisa urwo urumva national yacu uko biri kose imeze neza cyane hagaze neza cyane kugeza uyu munsi yego kutagaragara mu kibuga kwa Rafael York ndetse na Sahab Hakim Sahab nacyuho byateye muri iri ekipe kuri kubona intsinzi y'abari mu kibuga nk'abatekinisi dufite muri ekipe nationale oya nacyo gihari nacyo gihari dufite abakinnyi beshi beza kandi mu gikuri burasaba we yarafite nibibazo nago ari uko batamuhaye call up nakurikije nsanga arafite ngo twasuke imvune mvuneye ubwo rero kandi nabandi bahari babikoze neza cyane babikoze neza cyane kabisa none turizera ko Nigeria turayica ahubwo mu rugo ejo ndi kwa kabiri ninde uhagarika Osman atara ko tumuhitana umuntu bita manzi tsiriya umuntu bita umuvandimwe wanjye arahari niho mugabo Jean Claude aha bakasaka sari ibyano defense cyane manzi tsiri mutsinsanze Jimmy bana fiti na Mborenga team captain wa IPR ni mugabo Jean Claude ibintu iyo ryo cyane so equipe nationale amavubi ne equipe mu byukuri yenda reka tubanze duciremo abantu mu mo gacyukuntu tubinjizemo fresh national ne equipe yagiye ihura n'ibihe nyine bibi ariko nanone yagize ibihe byiza ariko ndufata equipe yacu gasanga ngo nagitsinda abanyarwanda beshi amazi kubona ko equipe nationale idatsinda nyine bayivaho kuko nange nina rayivuyeho of course urazi ko nange gufana equipe amavubi ejo bundi muri 2023 hani 2023 dutsinda South Africa bibiri hariya munuzi mu kidendezi uko bivuga mu nyanja nshuti na sayi garagaza cyane hari hano nakunza amavubi cyane no match natendinze bwa mbere ofisiyeli y'amavubi niyo match natendinze ariko amavubi mu byukuri yagiye aca muri Chris sa defeat nyinshi cyane first of all ubundi amavubi abantu hari umuntu ati ngo amavubi byavuye hehe hari ikiganiro ngeze gukuri cyane cy'umuvandimwe coach Alois yagarukaga kuri ku mavubi n'ubundi ko cyaje yakiniye ekipe ya Mukravito Sport Wazir akiniye ekipe ya Rayon Sport aciye ma ekipe ya Vosport Sport azino ku mutoza wa mbere wa ekipe nationale amavubi w'umunyarwanda kijyari muri za ngaira miza 81 amavubi rero ubundi bavuga ko imama ko yizina amavubi byavuye ntabwo ari umuntu itwe ngahita atanga direct ngamavubi uri kubona muri 73 nyuma ya kudeta nyuma ya kudeta rwose wari ministeri w'intebe rwa Gafirita Pierre Celestin yagize uruhare runini cyane mu kuba bakwita nyine amavubi izina nyine amavubi ariko nyine hari habanje kubaho igikorwa cyo kuba abayobozi ba equipe bashaka uburyo kibashaka izina nyine rya equipe nationale benshi bafashe batuye amavubi ariko nubundi za kwemezwa nyine nubundi na Pierre Celestin bavuga ko ari nawe yagiye amavubi nyuma yo gusoje yabisobanuye yavuga iki ati ngiye we amavubi icyo bye bisobanuye amavubi urone ivuga kuko nimeze ati nakanyamaswa gato cyane ariko karadwinga ndetse kakongera kanagaruka ari gato cyane ati rero navuga ati amavubi ngo busobanuye ubwo abana bavuga ati nago bu protika nago buhagije cyane kumva ngo karadwinga n'icyo ariko nuko nko babigenje ivuga isurize nako aribwa naryo ndaribona ariyanditeye ubwo bacyana abantu bo mu byaro babize mu mashara ugenda ukuntu wagendaga mu rutoki kaguye mu kigunu cy'insina ivuga iri karatu umunsi pa bari bibi cyane ubwo rero bayita amavubi gutyo kandi umukino ofisiyeli bakinnye
wa nyafrika wa African kwari gushaka no muditike igikombe cya Afrika cyari bubere muri Libya ubumva impamvu mbyikijeho gukina kubera ekipe ya Libya turi gukina ejo bundi twanganyije ndagira ngo mitangaruka kuri mukino wa Libya tujye tujyana kuri Nigeria sibyo ndagira ngo abantu banze tubazanemo neza cyane tubakurure babanze bumve ekipe nationale ubwo bukana bwayo epan babwumve neza ya butaching icyo giye mu gihugu ubwo barashaga nyine tike y'igikombe nyine cy'Afrika cyabaga cyagomba kubera mu gihugu cya Libya match ya mbere bayikinnye bakina na ekipe ya Ethiopia Addis Ababa ibakubita ibitego bingana bitatu bibiri ni bibiri yeye ni bibiri ubundi bagaruka Kigali baza kwishyura tubatsinda igitego kimwe ku busa igitego cya pukupu yari rutayizamu ukomeye we pukupu yari rutayizamu ukomeye cyane yaravuye Burundi afite experience avanye Burundi yakinaga Burundi cyane za muri equipe ya Rayon Sport buriya umwata kwa Rayon Sport niwe muntu watsindiye igitego cy'ambere amavubi kini mikino nyafrika anagwa ngo bizi ibyo bintu pukupo yakinaga Rayon Sport tazamu watsinze igitego cy'ambere muri equipe nationale ubwo ngo ubwo equipe ikomeza kujya gutyo koko ngo muri komeza kugenda nyine yiyentagra nyine mu bintu urumva za cyopezo zimaze n'igeze zibikora kwibwa bwa rubwa mbere ubwo nyuma ya genocide muri za 1999 gutyo twakinye nanone match navuga ko yari nziza cyane aduhiriye 1999 mikino nyine ya Sekafa niwe twatwaga Sekafa ya mbere twara Sekafa ya mbere rwose turayiterura nyuma na nyuma twongeye kugira ibihe byiza muri za muri 2004 2004 tu kuri dutsinda za Ghana ibana za Guinea tunganya byari ibintu biryo cyane dutsinda bagande murabyibuka ku bwa Jimmy Gatete nibyo bya bitego bya Jimmy Gatete niyo bitabiza muri icyo gihe za 2004 urumva twa turi nubundi n'imikino y'igikombe cya Afrika urumva biba ari ibintu byiza cyane kabisa murabyuka iyo kipe ari ikipe ikomeye cyane ni ikipe y'ibi bajya banagaruka n'abantu bari legend iyo babaje Jimmy Gatete cyangwa bazanoze uyu Olivier Karekeza kubwira ikipe yabo yaba ba Eric Nshimiyimana uyu mutoza yari ikipe ikomeye cyane yagize ibihe byiza cyane kabisa nekeza ko ari nayo ikipe yo tuvuza amavubi besha bahita biyumvira abo basore bo kuri icyo gihe nakomeje azamuka ikipe amavubi rero nago kwa muri Sekafa 7 twitabiriye kwatwaye iyo Sekafa imwe muri Sekafa twageze ahubwo inshuro 7 kuri mu mikino ya Sekafa twakinye inshuro 7 twageze final sibyo dutwaramo Sekafa imwe rero urumva ko ikipe nationale nako itagize ubu ngubu tuvugana uyu munsi dufite nationale imeze nza cyane abantu bayikunde ifite nationale imeze nza cyane kabisa jundi yaranganyije ariko muri 2014 wagumvisha ka kantu ka Libya Libya jo twanganyije 2014 twa tuyishe cyane dadi biro yarahitanye urumva ubwo ngubwo rero nyuma kunganya Tripoli kimwe kuri kimwe nubundi turongera twakire equipe ya Nigeria ku tariki 10 kwa kabiri bana Nigeria adenza cyane ya Osman urazumbira Osman ebe mpeti ateye ubwoba cyane kabisa ubwo rero nekereza ko ni match tuzatsina ko tuzatuna imbere y'abafana izaba imbere imbere y'abanyarwanda bayikunda nekereza ko amavubi rwose wine turayifite udore ikintu dusabwa ubundi turasabwa iki umuntu turasaba gutsinda equipe ya Libya uri kumva iji Kigali tugatsinda equipe ya Benin tukahita dusaba imana yirirwa handi gatahahe Kigali ati Benin nanuzi na Libya binganye ubundi yenda iyo Nigeria shaka zadukwe mu kazi ariko ntekereza ko noneho na Nigeria igatsinda izo kipe uko ari ebyiri zombi Benin ndetse na Libya twaba dukomeje twaba tugiye mu gikombe cya Afrika twaba dusubiye kabisa urumva se inzira iroroshye cyane inzira ndende y'amahirwe tose ni kameze neza cyane afite imibare myiza cyane n'abasore be afite groupe nziza cyane kabisa avuga ko ari star uyu mudage eba nagagira ubwoba afite confidence za tarje ndo wumvisha avuga ku bintu by'imibare y'abanyarwanda ati ngiye ngo ni Afrika abanyamahanga baba batatu ati ibyo bintu bya 10 na bangaye muri gushaka nago mbyumva I don't understand ariko ugasanga mu budage umupira wabo nabo niko byatangiye ukibaza none se ubundi tudakoresha abanyamahanga wowe wakabaye uri hano uri gutoza ikipe nationale hari abantu bashaka kumva ngo nabazungu ngo kubararenze ngo basi mana agashaka kuzaga akangiza ibintu byanyu mubirebe gafata abantu bose akabitinjisha imana abanyarwanda dukunda umupira duwe na ministeri na Alphonse Rwanda Premier League ferwa fwa byose agashaka wa mugawe tubabarire neze tufite nziza ariko nizi kwemerera kudukanagira ushatse amavubi tuyari inyuma mufite icyizere kingana gute kubera iki sanje mfite icyizere kuko donc tuzaturi mu rugo
tuzaba turi mu rugo muri stade nziza amahoro Nigeria nawo nagari ikipe imenyanye kurushwa amavubi nyine muri imisi nagari ikipe yabiteguye igihe kirekire buri amavubi noze nawo zindeye buri ki Nigeria bari kugenda ategura ibintu byabo ariko iyo urebye usanganoze groupe ya Tosten ayimarangiye kinini sibyo arayimenyere rero nekeza ko rero ari ikintu cyamufasha kuba yanategura noze Nigeria akagenda no kuri yo noze no kuri ya avantage ya home akoma vintage bika akaba yakora ibintu bisobanutse cyane yego kakora ibintu bisobanutse cyane kabiza mavu bararyoshye ninde mukinyo bonye nka man of the match kuri wowe muri match ya Libya hano mu match sandra yego ayayayayayaya wakinyo kuvuga cyakoza wa kinyo samu jana shuti nosta buri yo yo buri action ushaka gukina neza cyane ko buri action yikoza action igitego kandi no mu mukino wa rufite improvement iri hejuru cyane nekereza ko bakugira man of the match ushaka kugira umukino mwiza of course ariko byibuze haje mu gitego cyangwa ibintu by'ama assist ibintu nk'ibyo shuti nosta ndamu prefer cyane ndamu prefer cyane kabisa genda attack wemera attack ni muzima cyane shuti nosta ni muzima byatara makipe ari wayabonye biramanuka Eban deyo ariko sha rifite imaze gi iri mu bihe bibiwe gute second reyo shaho urabona abantu bakinye ejo bundi mu kimwe gishize haiza gavuga ko umuntu bita noze uyo Haruna Niyonzima bamuzanye mu ntebe atuwaje mu ntebe bagiye gusubira mu cyo ariko sha abantu muri abagome mwebwe noze Haruna Niyonzima ya hari breaking ya sotse ivuga ko kwa navuganye kamenya yagomba gusesa amasezerano na nubu ngubu kandi nago birarangira none nzima n'umukese twakoze cyane tumugaruka umvuga uburyo cyano nzima ari umuntu muzima cyane ara niyo nzima rero urumva ari amafaranga ibintu bitabyararangiye nyine kipe ari yifite isanganya y'ibintu by'amafaranga ifite ubukene biragaragara cyane of course ara niyo nzima ubwo ngo agomba gusesa amasezerano na Aruna Musama Jari we mu Burundi urumva ariyo nago boroheye cyane hahita kubito n'ikindi gisituasiyo gikomeye cyane cy'abasani cyo sokoza ibya basani byarangiye azizi basani nabone umusore ba bongiyemo muri groupe umunyamahanga rero ariko byarangiye rwose hari amakuru meza cyane ku munsi weje rakina match ya MVC mukura Victor Sport Loisir bakina match basoza cyacu cyumweru nyine n'ubundi cyo kwizisaba kuri imyaka 2025 mujyi wa Nyanza umaze ushinzwe Rayon Sports iri Nyanza iwa na staff yabo bose ari kugenda muri kibikorwa amajezi biki banamanuye rwose ngo ni 10,000 abantu bakidoga ibana bakaba bambaye jezi nange ejo ndabandi yo kabisa birabiryoshye cyane ubwo rero basane ngo rwose agarutse myitozo nawo numva ko cha Robert Chinyogo ka Vez do Carmo Robertinho abantu besha mwita ngo Robertinho yafate wapi nagaruka ngo nkonje nito ati gi nitwa Robert Chinyo niko uyu musaza ati bwo abasaba gukunda reba kana mukunda ukantu kurukunda ubukumvisha mukundero nange mu munde kuse nibande mwankunze mwabantu ni mudukunde rwose Ni nayo ikomeye cyane kabisa. Rapra sumaza post by post kuri match y'amavubi azibonye gute? Kuri match y'amavubi. Rapra sa amavubi se. Cy'amavubi urebye rero imisimburize y'amavubi. Nuze simbonera injemo. Yego. Boneri. Rubanga Steven Young. Nekereza ko ubundi twebwe twexpecta ko Nuze Boneri buza kubanzamo probably twumvaga ko Noze Bonner no mu Casemiro no umuntu wari umwe ariko nanone ugasanga yaramaze ijya dakina a joining the equipe yaramaze ijya dakina rero nekeza ko umutozo kwabikoze irampase ibintu byose byabaye none wakaza Nuze tukabona igitego biba byabaye byiza cyane niyo yakora amakosa buri iyo dutsindwa yenda hari kuno kwa kutsanga ngo sarampase ngo buri ngo Bonner ngo ariko iyo result yabonetse kandi kunganyiza kwa Libya na nekeza ko ari ikintu cyiza ntaga ari ikintu kiraho ngo kibi inota rimwe rirahagije tukayitegereza Kigali tugategwa ni Nigeria be ari sawa cyane ndaprasa ari sawa cyane kabisa Tosten nta kintu mfite cyo kumuvugaho kibi ubu ngubu ndamukunda cyane ndi team Tosten nago ndi ya team runaka yego nakora icya ino byakomeye nyarugenye umbabari ino byakomeye eta yute yes tujye mu mavubi kwikomereza Oh yacu ariko sha nijo bizima mutwika ndabakunda cyane buri amazi arapeta amazi giye bari panze ndabikurikirana cyane arabana muri showbiz iyo ndi gukunda cyane bari kugenda bakora utuntu turyoshye kabisa rona entertainment hari ukuna bari legend namwe mwaje mukagikinkongo showbiz murayizi cyane none mukana yangiza
mukahita mwigira mu bintu by'itikushenge tiku baba hagaritse ama content yabuze amaca no amazi minsi 3 ata prodding ndayabona ibintu by'itiku mwabyore hano hanze kare abana afite imana mukazamura imizi cyaya peti baki bagatanga impano zawe kandi ni byiza kandi mbere urabizi ko mbere twabaga dufite nka ukajya ugafungura YouTube ukatubona ibiganiro uri gusquinga down ukatubona ibiganiro abivuga ngo umwana w'umusanze ngagize ikinga za mu ndirimbo ngagize biriya bintu urazi kari imiziki yapfukiranwe mani ngese nyine nge mura muri sport ko ndyo ndumukuru cyane showbiz bino bintu birajyana buri ubugomba kubijyana ugasanga hari mwindirimbo umuntu yarafite yari maze nk'ibyumweru bingaye yarateganyaga kugisora muri kira cyumweru ariko yasanga mu biriya bintu by'amatiko akabita yihorera yashya harasa ninde yakureba abantu bari kureba niki niki kuri kuri Twitter ibintu byakomeye cyane babarira ariko hari abajene bari gukora mu ngata nkabikunda petit twa ngo mideri Rwanda kuri Instagram njya mbabona ba pronation abantu nka ba school yes bari gukora utuntu kabisa kavuga ati nyina urona showbiz harukuntu bari no kwicuza noneho ariko ikibazo nabo bagiye mu magroup bakase bagiye mu magroup ari ukuntu bahita bigabamo ngo AB ibyo bintu rero nibabyihore bari abana kuzamuka neza cyane kuzamura urwego cyo kimwe n'abajene bo muri sport nikiza ko nanjye ndi mu new gen ariko ari abana bari kwintegra nyine ukahita ubona ni ibintu byiza cyane ejo ni heza ibintu ni sawa cyane yenda natanga ni inama kuri hano hano bino bikino kibuga nago kiba kimeze neza cyane rumeho rumeho kino kibuga nago kiba ari sawa cyane bisaba umutima ukomeye urumva noneho kuza kwicara muri bino biganiro kuza kucamo ibintu bigana ukuntu gira hanze audience kako taibana ati wowe unashaka ko umustani washaka kugira ibikini biki biki eh bro ukabona birakurenze none na amafaranga arimo kuba bano bantu baba ari ku Instagram muri system cyo na amafaranga arimo urajya ahantu bakagukubita bakakwasa ngwengo ngwino mu kiganiro niki umuntu akujyanya agira igitangaza makuru mwabana mwe kamabwiza ukuri bagenzi banje nange ndacyafite urugendo guza ikiza gihari kandi nabakuru bacu bajya bitubwira buriya iyo uvuye hano mu Rwanda ukajya hanze hari yindi hari indi shisho ufite bitandukanye n'umuntu wa hano hari uwo understanding ibintu urazi ko rutamu na rugimbana ejo bundi bakomeje kuba ati abana bo mu Rwanda ati turi kubakunda cyane bano bana ku Instagram itangaza makuru niyo wakora makosa wagira iki ati bino bintu byo kujya kuri za YouTube channel akagenda akakora ibiganiro akagira iki akaba ari atangira itangaza makuru ati bira bintu ni sawa cyane ati ushaka gutangira ubona udufaranga yego niyo radio akenewe ariko ati bano bana nyine hari uburyo kinyine baba uhita babona ukabona ko afite ubushobozi ati nyendo cyakurokrita ndi umukire ati najya kuri YouTube ngo arabona abana bitunga kamera umwana aritunga kamera agasakuza akavuga areba gutyo bura radio ni tani son ushaka kujya ukavuga ibyo uvuga ibyo uvuga ariko nkaha ngaha turi kurebana n'abantu hari abantu bataza ngo bicare hano bavuge ibintu akagira ubwoba akagira iki ati rero kuri YouTube hari abantu ubona ko bafite courage bashobora kuba bakora ibintu bihambaye kandi koko nanjye nabatera courage mukore mugira iki kuko urumva nanyuma zigende gukoresha YouTube uko biri kose hari udufaranga ubona kandi ukagira n'abantu bakwizera nyine bakaba kuvuga ngo kuwamamaze ugira ibiki utuntu mutwe ngo tudutwa tumubaho ariko ukashaka n'ikindi gitangaza muti redadan yuko kwafata ibihumbi 20 ukagenda ukabihereza umunyamakuru ngo w'umusinia hari abasinia muri abana babimwebwe ukagenda akakwicaza hariya ngo nzagwa platform ukamugurira byera akazinywa yamara kuzirangiza akigendera ngo tuzatuvugana ibyo bintu barabikora n'aba manager ama radio barabikora rero bana bana bavuye muri high school umuntu arakenye n'amafaranga afite nta kintu nafite akura arakugani ngo duhuresha ngo muri nuza ngo duhure ngo muri hotel runaka nibwo bwa mbere agiye no kwinjiramo nushatse akubwiye igitekerezo wowe ngo duhurire ngo hano hantu harenze byeri yahiragura bitatu bine uwo muntu umva uwo mwana azakura iko man mugira imitima tugira imitima bino bintu n'amafaranga arimo no murezi n'uko mwatangiye sibyo dufasha abantu tugira iki biya bibabaje rumewo hari abana ngiye hari umwana hari umwana nzi situation iri kubaho muri iminsi cyaje umuntu amafaranga menshi ati ngagiye kuma platform ngura igitangaza makuru n'iki umuntu w'umukire hari abana afite ahemba ngura uwo mwana urumva ari bugenda gatanyamo hari akita akora content akita agira iki kazamuka uramubeshya mugira inama byibuza tatangira ku du platform dutoya kuri aya maradio mato nka yaza sana twazamukiye uri kumva ugenda ukore barakumva ibintu byo n'umundi bizamenyekana nkura muzanye ngo wenda kujyana guys mubanire bantu bana neza nabo bintegemye system bagira iki babayeho nabi nabushoboze naki uramufatikanya ni namakubu kamukubiranya hanze birakomeye cyane gusa dushima bagira bashyiramo imbaraga bata mwana amafaranga afite ukabona kuri stade umwana horaza
mwana horaza nta gitanza makuru kimuzanye cyamuhaye ticket naki ariko akagice akajya participating sunje nirwaganirwa ku stade hari umuntu wanyerera kumabati ibintu byose kumabati bro kwibati kuri ndikoreye kuri Kigali Press Stadium mana uri kwibaza none narukuni zwari gukubita ukayitumvura ataganga wari gufata yayiraye ati ninguye ama no atikishuje ari kunyeganyeza ariko uta tukarekana maraje ngizi match zano se zagishute kuri kurekana match agishute ati ko kamera kwinyeganyeza uri kogeza match ufite ndaka kamera gutyo gatansiyo urumva ari kumushaho no guhondobera gutyo ijo rikagiye iki rikahubangana baba bado tutune abazi bazo dukora nabyo mwato abaremwe kabyara tunako twa tutagize urumva urumva ramego yego nago yabyoroshye cyane kabisa yego ejo ku munsi wejo nibwo Cristiano ya breaking the record tsinda bitego 900 ni bitego bisobanuye kiko umukinnyi mukuru nkuriye Chenda maestro atakati anterior stabilisateur ironge mama chineur trophée Cristiano Ronaldo man Real Madrid buriya yankundishe Cristiano cyangwa muri za Man U muri Manchester bra Cristiano naga umuntu nyine wa nyine nago twa hari na kera cyane bura twatangiye kumuryoherwa neza cyane jo bundi muri muri Madrid yakimara kuba muri Madrid cyane 13 muri Man U ayayaye haraho rwose abantu bakuru bacu bamuzi kuturusha bura muri Madrid Cristiano aturyoheye cyane Cristiano agayigo kibitego 900 ebana kadushamaje byatari aya umutipe arakunzwe arakunzwe ariko reka igikundira kigire yukora kandi ukora ibintu byiza ugatanga ibyishimo na mpamvu utakuno Cristiano adukundishije ibintu yagize kiya tura transpier twikorera ibiki ngo ni wanya spier buri uvandimwe cyaje byari binkoze ngo twikorenga ibi Mukwangiza nanga kwangagiritsa ngakora imyitozo turayiterura urazi aho byari binsize ariko ikigihari ni iki Cristiano ni umuntu wabaye role model ku bantu benshi cyane naba ni umuntu akoresheje imbaraga z'umurengera atari imana yarafite mu gikuri ariko akakwaringa ibintu outside then akaza akabye imprima muri system ukabona birakunze which is good yagize ibihe byiza cyane Cristiano nko muri Madrid nubundi nawo niwe top scorer nundi what time top scorer afite ibitego 450 mikino 438 kino mike cyane abangaba bazamukurikiye ba Benzema bari muri 300 gutyo none wareba ni mikino gasanga nayiregereye so bobo uko imikino iba myinshi niki bitego biba biki mugiye gusanga ahubwo ari gusumbya imikino yakinye ibitego bikaba biri hejuru cyane kisa n'abarenze naba Frank Puskas nawe nabonye rwose no muri nation muri imikino y'Iburayi nawe ari ku rutonde rwiza cyane ari ku rutonde wa gatatu mu batsinze ibitego byinshi 54 which is good Cristiano nawe yoyo n'undi 134 muri imikino y'Iburayi Cristiano ni muzima cyane nabonye bampostinze Frank Puskas nawe yabaye umukinnyi mwiza cyane wa Madrid buriya nawe no muri bana batubswaza ku mwanya gatandatu ni ku mwanya gatatu niba nibeshye neza cyane afite itego 226 mikino 286 urumva we bo ibitego imikino bayiyongera cyane Puskas nyakwigendera tunamwifurize kuruhukira mu mahoro yaruhutse muri 2006 ni wa zamani ni murindi cyane ya ni wa zamani cyane muri za 26 1926 muri Madrid yashayininze bya Atari raza Eban muri yaba Di Stefano ban yazamutse ugetanyeza za Madrid Dide niyo muri 992 1992 maze imyaka 122 Madrid irakuze cyane yagize abantu b'abanyabigu bench irusha itatu ariko sharume wowe mufashe ibintu biri kwigira aho ngaho aba bantu barabizi mbabarira mbabarira kabisa none zibaza ikigali ntakigeranywa nko kwamanganishaga na Chris na Messi umunsi kuwundi cha urumva bino bintu yiteba abantu bagabo babiri ntekereza ko man nigiye kigeze tukagira over man bararangiye nyine tu nuzewe ibyo bakoze twarabibonye
nyine abantu umuntu w'umunyamupira wakarebye ibintu umuntu yakoze ngiye nda naterekamo jezi ya Messi mfana Cristiano de timu CR ariko nabonye akajezi ka Inter Miami kameze neza cyane ka black ka black kafite niki niriya ni rosa buriya ni pink karaga pink kabisa ni sawa cyane ngiye nda gaterekamo rwose cyo ni nagiye no muji ko kareba nsanga umuvandimwe naga arakaza ariko n'undi gaterekamo kubera iki mbambivuze gutyo man Messi hari ibintu yakoze na Cristiano hari nibintu tugomba kubahira cyane ntago ushobora kugenda ngo yatwenge ibyizi nka teze izumaka nizabana man ndiye umuntu ibintu yakoze na situation yabikoreragamo umuntu muhereze no zeri watiyo eh so Cristiano ni muzima cyane afite icyo nemera cyo Cristiano mu buzima busanzwe behind the pitch he's good kurusha Messi for sure compre Cristiano nurebe gikunda afite mu bantu urebe ibikorwa akora outside yimvrovinga muri activity nyinshi cyane zishobora gutuma avugwa Cristiano ni umuntu kera story birashobora kuyaba adafite performance nziza cyane muri mu within time ariko akaba afite ikindi kintu kiri gutuma avugwa agahita afungura YouTube yes akahita afungura YouTube ukoze cyane Cristiano ubu umaze kugira ibihumbi mirongo 5.7 miliyoni 57 na 7 n'abantu 800 n'ibihumbi 800 subscribing miliyoni 507 uyu Mr Beast kora ibi content biri dangerous turamuvanaho kabisa afite ubwoba nawe nogende muri comment za Mr Beast ngo Christian is coming come on barana mukabiriza cyane ati tondi wowe gisiga kiraguruka kiraje Christian is coming wallahi no afite the content kusa hano barakize cyane ayayayayaya barakize none man umuntu tumwe man nagakora bino bintu by'amasangaye so bino bintu dukoze ni isaha yose cyangwa iminota 50 ingaya ari kugazanga abantu ni 10,000 ni 2,000 ni 2,000 ingaya Cristiano akora umuntu tumwe utanuzuye n'amasagonda 17 video yashyizwe n'amasagonda bro uraza abantu babamaze kujya miliyoni abana batipe twa turi kucyatsa ariko niko bigenda nese turi natwe tatatu twabyiteye kandi turi gukoresha imbaraga zose zishoboka ayayayayaya n'abyoroshye yemerera du soreze kuri champion mu Rwanda aruka ko nabone namwibagiwe ruka ko muri imikino yo kuri muri yulo muri imikino y'Iburayi European Nations League nawe ari mu ba top scorer ni wa kabiri ubwo afite 85 gutyo kuko abantu ba Puskas banabantu zina ba Robert Lewandowski umunyaprone baza muri nabonye 54 gutyo. Ubwo rero dukako nawo ni muzima cyane kabisa mu biregiyo mwata kukomeye cyane wa ekipi ya Napoli. Bolingoli eh fite abanyamahanga ngenda bakunda cyane ariko hari ikintu nibaza. Sura nkaruka ko bavuga ko abasibling be nubundi usanga ari ruka ko bari hakantu kitwa ruka ko. Wareba umubyeyi wiwe ugasanga papa ni Roger Rukaku. Wareba mere ugasanga ni Adolphine Rukaku kibaza. Ibintu baba bazi ko azabyara umwana twa rwa kucyangwa byita nyuma nandi kicunda kikubajije kuko bano bantu b'abastani usanga famiye yiyo yose ifite izina atwaye papa kucya tisatashi koko no ari famiye stashi ibintu kabonaga ntacyo bizamba urakabije cyane uranakabije wowe ngo yabonaga bizagira iki ntacyo bizamara ibyo bintu byihorere cyane amata n'amavuta yego rero nkubwira ngo dusoze kuri shampiyona yo mu Rwanda ni shampiyona iri gutanga ikihe cyizere bamwe bati APR irawukinayo yonyine ibyo yigira APR amakipe ngo ntago ari gusyaho APR iteye ubwoba cyane iyo nje kuri APR Eban APR ifite groupe nziza noneho kugira ngo umve buri iki ari nziza reba groupe subuze ko bafite baguze nyine abantu banyamahanga ariko urebye n'abakinyi nyine bakomeye bo nundi bari mu mikino nyine ya qualification z'igikombe cy'Afrika kizabera ara muri Maroc yego oh hari yungu yunoze Mamadou Sy umunyamaritani yaragiye Pafensira yaragiye abone abanyamahanga bafite bagiye gukinira ama equipe nationale hari abantu mu Jean Claude baraboneka Bosco abo ngabo baragiye ariko urebye imikino yagifite bakinyi ibi era kuri Marine nda ni Petit Frère tubyumve ko yari yanabashwe na ni match nitabiri ishyoronge donc itsinda bitatu kuri bibiri ariko abona ko nyine twebwe twa icyo narebaga ngiyewe nuko ati group ya APR imezite uyu Shedebere Johnson Nodobo nya Nigeria kabombo maestro Shedebere ibintu yakoze narabivuza abafana bari banyije ndazavuga no bit positive muri amenye ama mushaka umuntu abwiye ibiki umuntu yitwe neza agize iki umuntu akisha makana bomoraho gato cyane mujye mu byemera yakoze majabu cyane hari ukuntu none ari ubwa mbere bagiye kukumurika ugakora akantu gato cyane gakita kangiza n'ibindi
ibintu byose si ya man bamwaye baro yari imbere ya noza chairman staff yose bamureba neza bora yohereza mu gicu abafana bari ya ariko naga hanga hari white testingira umuntu kabati umuntu nashoboye narategereje turonja turya kuri match ya mari ya mukura iyi game ya mukura nayo ibereye kuri pere nayo yari game nziza cyane bayitsinze bitego of bibiri kuri kimwe mukura ariko apere nyine cyo nakubwiye ifite groupe nziza hari hari groupe igizwe n'abantu basore n'ubundi irimo abantu basore bitabiriye mikino ya qualifications z'ikombe cy'Afrika hari groupe yasigaye ubwo ngubwo naba bench most of them umuntu bitari Yuswane ni umwana uteye ubwoba cyane bazumirwa kandi abanza hanze ni mu defense abanza hanze eba nateye game abafana barumirwa ni mu bench ukibaza ikintu gihari n'ubwo bati se dariko na feature afata umuntu bitanoze yinshimana yose ntse n'igena crema ashiremo uyu muntu nari amwintroduzemo abana bafite duel nziza ikora neza cyane naho sabagira urabushaka iki nta kintu wabushaka aho ngo ukiza nuko nubundi ubuze kufite umuntu mwiza anytime umuntu ashaka kugira imvuna cyangwa se ukabona yananiwe bitewe n'uko umukino wagiye ushinduye ikibi murayoboye muyoboye pre yoboye umukino kavuga ati reka simbuze umwana aruhuke hazemo nundi aho ngo wamukoresha ariko ebana apere ifite groupe nziza cyane bizagorana cyane kuyikandiraho aba bashedebere na abasore bapitse kabisa you go to inotipo na abasore baremereye cyane nakireza ko rwose kipi ya apere ifite groupe nziza hari ya simbura hari yabanzamo sha yatwara igikombe ndakubwiye umubwiye ukuri sha Rayon Sports turayikunda pe n'ekipi y'abanyarwanda ariko nyine iri mu bihe bibi iri mu bihe bibi kwa none ngo ari kwegura uyu muvandimwe nuze namenye Patrick nawe yamaze kuyisezera niwe yiteguraga ibintu byose abantu mwara mu Bremins ati wowe ngo nakintu maze asimwe muzi nuze z'abantu seve z'abantu uyu yabaye ministri wa Minagri yabaye muri Minagri muri ministeri ya nuze Minagri si ubuhinzi hayo so ubuhinzi ni nuze ariko nuvuga ngo ubuhinzi n'umupira ngo birajyana hari ideas afite agenetinga ideman afite ikintu bita imibare hari uburyo ki understanding ibintu niwe muntu wabafushije bavuga ko iyi deal yo nuze gukina na Azam niwe yayikoze byaha tari za miliyoni 72 basaruyemo ubundi bashaka miliyoni 100 bazabaga muri 100 bajye mu mahoro biza kurangira batayibonye nyine bitora impamvu ziki hagomba kubera nyine irahira rya His Excellence Paul Kagame babyimurira kuri Kigali Pere amafaranga nabo nagaye make cyane yagiye yiga imishinga iremereye cyane ekipe ya Rayon Sports uyu mugabo kubaseze njye navuga ko rwose ekipe yari irahombye agiye mu zindi nshingano agiye muri za NGO niwe nagakiri muri football muri sport ariko barahombye nyine barahombye Rayon Sports nyine ibibazo igomba guhura nabyo gusa y'urugamba rugize iki rukomero rugiye kurangira komanye ngisteninga si bafana ba Rayon Sports urugamba rwacu rurangirire ahangaha yego dukorera lineup yawe ya 11 wakoresha dukorera 11 wawe wakoresha kuri match ya Nigeria kugira ngo tubashe guhamya birabikura nkota bitukura nkosozo nubundi urumva nago nako mani ikipe ni iriya rega ikipe ni itsinda urasimbuza ujyana hari iriya groupe ni sawa nubundi mwizamu ntumuvandimwe noze Fiacre Noir Serati yavuye muri TS Galaxy yerekeje muri Kaizer Chiefs ameze neza cyane Fiacre Noir muzamu mwiza pe mutima de fast ni Ange Mutsini Ange Mutsinzi Jimmy Manzi Thierry ameze neza cyane ifite nombo renga ariko nawe yakoze majabu ari igihe cyageze rwose abeshya mukuntu urumva akeneye undi muntu mubyiga kabisa kuri ya post kabona umukompetita kabisa uri strong cyane uyu mwana Byiringiro Jubert ashobora kuza muhakazi ashaka kuzamurya namba umwana afite speed cyane afite speed gatatu ngo ni nuze ni niyo mugabo Jean Claude sibwo washyira wundi wundi mangwende kadahari nkibuga hagati ni Jihad G draw team captain arumvije ko bamufunze bari bamutayemo oh yes aba tu shakuzanye n'ibyihebe yo muri Israel basanze ngo mafiza ziwe anya ni ibintu byo muri Israel kuntu ati rero twebwe Libya na za Israel iyi mitwe bafitanye ibibazo biri politike cyane iyo barakomeza bakora iyo research nyine biza kubwa amahirwe amano za ma aya bano bantu harya babita gutera migration oya bano bantu bagenze zino ministeri ziba zihuza nyine ni ambasade
ziravugana neza ibintu bica mu mucyo urikumva aho kakaba ni G-Drop ngubwo urikumva bonere na mprefera nka mubanza mu kuri ya game muhire Kevin hafa aho ngaho Rwanda rumwe gacisha wonde ayayayayayaya kipe kiryoshye gege greni muzima cyane great greni muzima cyane mugiye jibe nawo namucisha kurundi ruhande umushaje bishira match yaratubeshye cyangwa canza amaguru cyane tipe ya dribble akiruka ndagakunda cyane gakina ball hejuru cyane kaba kiruka nka cyane Jiberi ni muzima cyane kabisa wa muterekamo naribi aya match na kibazo kabisa ayaya yabaryoshye Jiberi namuterekamo rugaca aho rwagaciye kabisa bazukatakisha ukatakisha kuri attack ayaya ubusa shuti no stamane ari kurikira shuti inosa uyu mwana amaze kwigarurira imitima y'abanyarwanda mane shuti inosa yirebye umubiri we ubona ari umwana nyine mu biryo ni umwana we hari sasa siyarazanunze za no wiyengiza ara ku kibuga za kanono afite umubiri nyine ubona ko ari umwana nyine wakire ariko shuti inosa ni umukozi byatari nekereza ko nizwi ne tubonye zose yagiye azigeramo rwose influence kandi agatsinda arapangutse cyane shuti inosa ya mavuba araryoshye cyane ahunza namba yejeze ya Madrid ngo nuko nubwo isano ni nuzo njye nayijyana inayifashishije nayiva inashatse jeze ya mavuba ndayibura ariko noze masita firwa fa rwose mudufashe tubone jeze z'abafana kuko kunzinjira mu mahoro rwose naka jeze gari biragoye nagiye mu mugi bro chaka jeze ndayibura naziranguza zakosa zi decry nagi nsanga reka da jeze y'umuyanya nuze ya yellow Reye cyangwa suka wabona vya na biragoye. Ubona za black kandi blanka sa amabara yacu. Byibuze wapfa kwiyandisipa nyine ukambara iyo ngiyo kubera kiriya ki brand cy'u Rwanda kazagenda umeze neza ariko ibintu bya Madrid rwose mu mahoro nanjye ndi kubona ari ibibazo. Yego. Reka twitege umuso kwa kabiri gushyira cyane T-Station. Miriro. Wa ushaka kumukurikira byihariye wamukurikira ku Short TV niho abarizwa umunsi ku wundi akora ibiganiro bitandukanye bivuga kuri sport muri rusange. Station reka ngushimire. Aroneje abajura urakoze cyane nyine. Yego, amari barakoze bane nawe cyane none se biteka ryose. Asante sana kabisa. Dushimiye nabantu nyine bo kuri CD ndikumva. Ni abantu babataramo byatari kabisa. Shani ya mbere mu Rwanda ku myidagaduro. Turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe ni ji nziza ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye ni ji wabona muri supermarket ni ji wabona kuri boutique ikwegereye harimo mango apple ndetse na cocktail kuri isobanuro amakuzo karindwi 8/22/13/44 kubifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa